Ko mukunda, ko nashize nkabura aho mbihera. Baby, baby, baby. Bwa mbere urya mayonnaise byemeze gute, Vava? Umva, njyewe numvaga ari ibintu ntazi, ni ukuri bimeze nk'ibivuta, kuko Uravuga Mana uti, we, ndya kurya. mayonnaise ndataha isesemi iranyica, ndapfa, nenda kuremba. Burakeye nanone duhuye n'abandi bana b'Igisenyi, nabo barayiguze, barambwira ati: "Noneho ujye urya gake gake, ufatisha agafiriti n'igitunguru, ntukajye uyora nk'uyora intuza, nk'uyora imboga." Ati: "Ntabwo bayora ku kiyiko ngo bahitamirire aho, ugenda ukozamo agafiriti n'agatunguru." None se? Mana yo mu ijuru! None se Vava, Cyane. uyiryaga yonyine? Nyine nayoraga ku kiyiko nkatamira. Hari ahantu ba Kiroso bajya batujyana, ngo niba ngo ari muri hoteli yo mu Kiyovu, ngo ahantu bita ngo niba ari kuri Giriti. Aho ngaho haba amazi ngo bogamo. Abana tumaze gukorana ikiraka, niba ari 500 baduhaye, bakajya muri ya mazi ngo y'3000 bakiyuhagira. Mwe nkavuga ntari kuri n'igicucu, uba ufashe indobo ukogera mu rugo, ibyo 300 ntabwo wabishyira mu kimina ejo. Uzi ikintu najya nibagirwa? Hari umunsi umwe bansanze mu rugo, barambwira ngo Ange Kagame ngo yagupositinze. Oya.